Mwiriwe kandi uyu munsi tuje tuganira ku butabazi. Hari abatuganiriye badusaba kuvuga ku butabazi ndetse n'ubucengeri bwo hambere. Uyu munsi rero tugiye kuvuga ku mwami Ruganzu Bwimba wa mbere ndetse na Robwa mushiki we bakaba baratabariye igihugu. Kuba batabazi rero nabyo turaza kubiganiraho tubisobanure ndetse n'ubucengeri. Ni abantu batabariraga igihugu bakajya ku rugamba bazi neza ko batazagaruka. Kandi babagabejejwe ndetse indagu zikabemeza mu bwiru. Nsoro wa mbere Samukondo rero ngo amaze gutanga umuhungu we Bwimba arima. Yima ari Ruganzu amaze kwima umurwa we uba Gasabo mu Bwanacyambwe undi uba Itanda ya Ruzizi. Aho rero ni muri Buganza Noro aho akaba ari muri Rwamagana. Kimenyi wa mbere umwami w'Igisaka yohereza indorano kwa Ruganzu wa mbere Bwimba, yohereza n'amaturo ku mugabekazi Nyiraruganzu wa mbere Nyakanga, yohereza ibindi kuri musaza we Nkurukumbi Nyirarume wa Ruganzu. Kimenyi wa mbere araboneza bose nuko abagusha neza. Haciye iminsi yohereza abaza kumusabira Robwa. Uwo Robwa rero akaba yaritwaga Nyiramateke mushiki wa Ruganzu, ariko Ruganzu wa mbere wenyine akamenya umurage wa Sensoro wa mbere wo kwima Kimenyi uwo mugeni. Nyakanga na Nkurukumbi ntibabimenye. Ruganzu wa mbere rero aramwimana kuko bari barabwiwe yuko umwana Robwa azabyara azabumba Igisaka n'u Rwanda, Rwanda rukibagirana. Kimenyi wa mbere abonye Ruganzu amwimye umugeni yungikanya amaturo ku mugabekazi no kuri Nkurukumbi wari intebe y'ubwami. Nyakanga rero na Nkurukumbi bashegera gutanga umugeni barusha amaboko abandi. Nyakanga akagira ati, none nagira Imana Igisaka naho nkakazi mu mwana wanjye nkabyara ingome ebyiri. Ati, nemeye umugeni atajyayo nkaziyahura. Ruganzu wa mbere Bwimba abonye bigiye kuba bibi agisha mushiki w'inama amusobanurira ko Nsoro ise yasize amubujije gushakira kwa Kimenyi. Robwa ati, waba se warabimbwiye kera kare koze, watinyiraga iki kunshingirayo? Robwa ati, kingirayo bitazaguteranya na nyoko, ntabwo nzabyara y'umwami. Ariko rero urampotire, nimbona nsamye nzagutumaho nawe usigare wibwira uko bizagenda. Bemeranya ko Robwa azatabarira ingoma yabo, aho kubyarira uzayitsinda. Abajyanama ba Ruganzu rero bakaba aribo bitwa Gakenge cya Nyakesa cya Mukobwa wa Ndoba, Gitandura cya Kingari cya Ndahiro wa mbere Ruyange na Nyiraruhanga w'Umutsobe na Mukubu wa Mushyoma, Urukuba Nzoka umuntu wiciye ku ibuga rya Rwishima. Ruganzu wa mbere rero amaze kubinoganya n'abiru be aragenda yemera Nyakanga ko na Nkurukumbi ko azashyingira Kimenyi. Umwami w'Igisaka Kimenyi abyumvise arishima rwose, yitegura iby'ubukwe nuko baramushyingira. Ugiye kubanayo na wa magaragu babo akaba Mukubu, Mukubu wa Mushyoma. Haciyeho iminsi Robwa atuma umutwa bari bajyanye aza kubwira Ruganzu wa mbere Bwimba ko afite inda. Ruganzu wa mbere rero abiru be basubira mu by'ubutabazi bashaka umucengeri ujya gufatanya na Robwa ngo ataba umutabazi w'igihugu wenyine kandi ari n'umukobwa. Umucengeri rero ni umuntu wagenda agacengeye akagenda atazwi akagwa ku gihugu bahanganye, yagwayo amaraso ye akazaba urukoza soni cyangwa se akaba umuvumo kubo bahanganye nuko bagatsindwa. Nuko indagu rero zereza Nyirarume wa Ruganzu akaba Nkurukumbi, bemeza ko ari uzatabarira igihugu. Bakoze kuri Nkurukumbi arabyangira. Ruganzu ati, ni wowe wabiteye bikubitiyeho ko n'ingoma yakugombye, naragukijije ingoma turayifatanyije. Niko bisanzwe abanyiginya bayifatanyije namwe kuko bayibyarira imfizi mukayibyarira insumba, none tabarira ingoma. Nkurukumbi nibwo yihaditse amatugunguru ati, sindi wo gutabarira ingoma n'ibyago mu bakwe. Kwiyadika amatugunguru rero nibyo bashyiraga mu kibuno, nuko amagara agasohoka cyangwa se umura. Ruganzu ati, ngaho rero waba umucengeri uboneye, ubwo wazanye amagara, ibyo mu Gisaka byose ukabiteza kuzana amagara. Nkurukumbi aranga noneho byeruye, bereza se wabo wa Ruganzu wari warahunguye Nyakanga. Guhungura rero ni ugufata umugore wa mukuru wawe cyangwa se murumuna wawe ukamucyura kubera ko uwari umugabo we atakiriho. Nuko umugabekazi aranga ati, napfushije Nsoro nkiri muto, none umpunguye nawe apfe, sinzitwa se Ruhanga rubi mu Banyiginya.
nibyo ndabyanze. Bigeza aho rero bereza Ruganzu ubwe atabarira ingoma. Umunsi wabyo ugeze arahaguruka yambaye imyambaro y'abacengeri. Imyambaro y'abacengeri rero bambaraga uruhu rw'imondo, bakisaga amabara hose, mbese ukabona ari umuntu udasanzwe, kuko n'ubundi yabaga agiye gutanga amaraso ye ngo akize igihugu. Ubwo rero abami bombi bari Gasabo, Ruganzu wa mbere ahishanye nako agiye gutabarira, kuko ubwe yari yanze ko umugabo we atabara kandi na musaza we yabyanze. Ahagurutse umuja we ajya kubwira Nyakanga ati Ruganzu arahagurutse, ariko ukuntu yambaye ntabwo nigeze mbibona. Nyakanga yumvise igugu ry'ingabo zihurura n'ingoma arahaguruka azikambere kubaza ibyari byo. Aje arahamagara ati yemwe abari mu rugo. Cyenge wari wasigaye ku ngoma z'ingabe bwami ati uracyahamagara se bene urugo bari hehe? Ko nyirarwo hari nguriya agiye, abasinga mukaba muri mukuyemo ko musaza wawe yanze gutabarira ingoma, ukanga ko umugabo wawe ayitabarira, none umwami akarinda kwigirayo. Ngwinoga rero hangaha uyime, ahubwo tukuramutse. Nyakanga yumvise ibyo arataka cyane ati nimujye kumugarura harajya yundi, ntabwo twamenye ko ari buzigirayo, twagiraga ngo arajya yundi mu kigo iki. Ntumwiragenda yiruka ijyana umweko iwutambika mu nzira iti kanga ngo nturenga uyu mweko ugaruke nonaha. Arajyayo nkuru kumbubiye cyangwa nibirangira Nyakanga yigire yubwe. Ruganzu wa mbere umweko arawutambuka ati umusindi yarenza akarwa. Akarwa mu Kinyarwanda cya kera rero kari agasozi, nk'uko ubu murwa ari umusozi w'umwami yubatseho, cyangwa ikirwa kikaba umusozi ukikijwe n'amazi impande zose. Bavuga ko uwo mugani wagiraga ngo umusindi yarenza akarwa ariho haturutse ubusobanuro ngo icyo ngiye gukora nabanje kugitekerezaho neza, natangiye ntabwo nzagaruka. Ibyo rero ahanini kandi byatewe n'uko nta mutabazi w'umucengeri usubiza amaso inyuma. Iyo ahagurutse yambaye agenda arangamiye imbere ye gusa, agaruka nyine ari uko ashoje ubutumwa, kandi gusoza ubutumwa bw'umucengeri ni ukugwayo. Ruganzu wa mbere rero aragumya aratabara, ariko agenda ahiga inyamaswa mu buganza bwose, ategereje kumenya igihe umugore we azabyarira, kuko ubwo nta n'umwana ngo yari afite wo gusiga ku ngoma. Rimwe rero hazingwe mu ijoro ihagarara hejuru y'imyugariro y'urugo yari acumbitseho, asohokana umuheto ayigirira umwambi umwe. Bukeye barayibaga, nuko uruhu rwayo bararubamba. Ruganzu wa mbere ahamara iminsi. Uwo musozi witwaga Tabirago. Bukeye abona Nkurukumba araje ati nje kukwitwaraho, naragomye none nje gutabarira ingoma. Nuko Ruganzu arahaguruka n'uburakari bwinshi ati ingoma ibihumbi, abasinga mutarasubira kubyara umwami. Nkurukumbi ariko ubura arataha, bavuga ko yaciye mu ndorwa nibwo abasinga bavuye ku ngoma burundu. Buke rero Cyenge arahamusanga, aje kumubwira ko umugore we Nyakiyaga yabyaye umuhungu. Atungutse Ruganzu ati uracyakomaho Cyenge? Irakomaho imisozi yanjye ya Rutunga na Gasabo, irimo amahoro imisozi yanjye ya Gisiza na Bumbogo, ya Gicaca na Gikomero, iri hagati y'Ubwanacyambwe n'Ubuganza. Abasinga bankuyemo ntarayihararukwa nayitaramararukwa. Cyenge ati yose iraho, iri amahoro. Ruganzu ati aracyakomaho umugore wanjye Nyakiyaga? Cyenge ati aracyakomaho, kandi yarabyaye, yabyaye umwana w'umuhungu. Ruganzu ati none twagize n'Imana, dore nawe twamuboneye ingobyi. Amuha rwa ruhu rw'ingwe ati ngiye ingoma ye, kandi rero muzamwite Rugwe. Ategeka Gitandura kujya kumwitirira umwana izina, kuva ubwo inzu y'Igitandura aribo abatandura ihabwa urwibutso rwo kuzajya yita abana b'umwami izina rya mbere, hanyuma umwami nawe akamwita izina rizagumaho. Urwo rwibutso rero rurakomeza ku ngoma zose zakurikiye. Bukeye barazinduka cyane bajya mu by'ubwiru hamwe n'abandi biru bari bajyanye. Ruganzu wa mbere ategeka ko Cyenge asigara ategeka u Rwanda, akarubera umwami igihe Rugwe atarakura kugira ngo ategeke. Ibyo rero bakabirira gutinya ko abagome bazica Rugwe bashaka kumubuza ingoma. Nyaruhungura w'Umutsobe na Gitandura cya Kingari bategekwa kumubera biru, bagahamya ko ariwe Ruganzu wa mbere yaraze u Rwanda, ndetse nyina wa Ruganzu ariwe Nyakiyaga wari umusinga bakaba bakuwe ku ngoma. Bemeza yuko aza guhungurwa na Mwendo wa Nsoro wavaga indimwe na Ruganzu, aho nyine akaba ari kuri se. Birangiye barabukwa umuntu umwe wo mu ngabo za Ruganzu wari wabumvishije yihishe mu mukenke muremure. Bamwe bati ubwo yumvise ubwiru reka tumwice. Ruganzu ati oya, nimumureke araziriki, azaba umuhamya w'ibyo yumvise. Ategeka ko bamuha igihango cyo kutazavuga ibyo yumvise.
akagira umuhoro muremure w'urunana aho umutemesha mu gahanga hanyuma aragira ati bujyane ubundi uzakumenyekanisha babone ko ibyavuzwe n'aba ngaba atari bo babyihimbiye ati gihe uzahamagarirwa ibwami uzazi umusozi wa Tabirago Ruganzu yatangiyeho umwami we uhindurwa izina uyitwa Sasabiraga uba mu Buganza bwa Rwamagana ibyo birangiye Ruganzu arakomeza aratabara ageze mu Buganza bwo hafi ya Muyaga yinjira mu gihugu cya Kimenyi kuko igisaka cyari kikiri mu gihunya cy'Buganza maze aragandika bukeye abanyagisaka babyutse umuhigo batazi ko batewe inyamaswa babyukije yiruka igana mu Banyarwanda barayica abanyagisaka baje kuyireba bashaka kuyambura abanyarwanda kuko inyamaswa ibyo wayibyukije abanyarwanda barabyanga babikurizaho umwiyenzo wo kurwana ngo Ruganzu nawe nyine abone uko hagwa kuko yari umutabazi babikoraga rero rwihishwa kuko iyo wamenyekanaga nk'umutabazi wabaga utakishwe bigatuma umucengeri bupfuba inkuru geze kwa Kimenyi rero yuko Ruganzu yapfuye kandi yishwe n'ingabo ze ajya kureba rugo robwa ajya kumuhoza akaba mushiki wa Ruganzu amuzanira ingoma ye rukurura ayimushyira imbere ati twagize ibyago twembi Ruganzu yapfuye yicwa n'abatari bazi yuko ari we none dore indorano yawe ingoma yange rukurura ni wowe uzayima kandi ubwo Ruganzu adasize umwana nushaka kujye kwima Rwanda rwanyu nzagufasha kuruvanamo abantu mutavindimwe bakurwanya igihe kibivuga robwa ava ku rwuririro arasimbuka akubita indaye ku rutsike rwa rukurura kuko yari akuriwe rero umwana wa mugwamo nawe ahwera ko kanya bajya kumuhamba mu isenga ryo mubwiriri iryo senga rero ryarumbutsemo inzuki hanyuma robwa rero atabara ingomwa hamwe na musaza we batyo mu Rwanda hima cyenge kwa kundi byari byategetswe n'umwami arose kuri byo mitangire ya Ruganzu rero n'igitekerezo cye bifite ikimenyetso cyerekana ko byabayeho koko n'indu ba waremeje ko abasinga bava ku ngoma iyo batagira intangiriro yabaje kubyemeza cyangwa ababizi ninde waza se gutangaza itegeko ry'uko abega baciwe ku ngoma abega bakamwemerera batabanje kumubaza umwami wabitegetse byongeye kandi uretse ibyo tugarutse kuri Nkurukumbi abasinga bagombaga gutanga umusore wagombaga gusimbura Nkurukumbi agatabarira ingoma ibyo kandi byagirwaga ku ngoma zose nyuma ariko ibyo guhora byahinduwemo gucirwa mu mahanga ukubitiyeho n'uriya mugani twavuze haruguru ugira uti umusindi yarenza akarwa ibi rero kimwe n'ibindi nibigaragaza yuko ibi byose byabayeho tubibutse yuko ibi tubisoma mu gitabo cyitwa Inganji Karinga ni igitabo cya Padiri Alexis Kagame kikaba ari volume ya kabiri ugishaka nawe wagisoma ibi rero twabigiriye kugira ngo dusome tumenye n'ubutabazi n'ubucengeri tuzagenda dushakisha iyi ni inkuru ndende ya Robwa ndetse na Ruganzu ariko mu byukuri nahangaha tuyicumbikiye kugira ngo tumenye ibyakurikiye ubutaha tuzabasomera ingoma ya Cyilima Rugwe ari we mwana wa Ruganzu uko yaje kwima uko yaje gutegekerwa na Cyenge ndetse n'igihe yamaze kubwira uyu mwami rero bivugwa yuko ngo yategetse ahagana mu mwaka w'1345 kugeza mu mwaka w'1378 tubararikire ko ubutaha tuzakomeza dusoma amateka y'aba bami ndetse n'abatabazi babayeho ku ngoma zabo naha ducumbikiye niba wifuza kumenya ibijyanye n'amateka ibijyanye n'ubwiru ibijyanye ndetse n'ibirari by'insigamigani nk'uko twabitangiye twandikire muri comment hasi utumenyeshe icyo ushaka kumenya natwe turahari kugira ngo ducukumbure niba uri mushya turagusaba gukanda kuri subscribe hanyuma tubane ahangaha murakoze mugira amahoro y'Imana y'u Rwanda kandi turabakunda cyane.